noneho ikintu cyakurikiyeho nyine ubwo ngubwo ngiye nahise mvuga nti ntago narongoye umufiyemere sinarongora umuntu wabyaye ntibishoboka nuko nsubira hanze nsubira munsi ya cya giti hamwe navuye mu kanya urumva nari meze nkari ya munsi y'umurotemo ndangije ndavuga nti rero nibyo nakubwiraga ko acutse remi akemera nige ndanze njya kurongora umukobwa umugore wabyaye ntabakobwa b'amasugi ntibahari nibuzuye ni ese ubundi nge sinzi kwirambagiriza yumpa inzu wanyihereye inzu kwayimbwiye wanyihereye imodoka kwayimbwiye wampaye akazi k'umugisha wasezeranyije ubundi umukobwa ugira ngo abakobwa barabuze sinzajya kwishakira imana irambwira ariko urabaza amasugi wowe uri imanzi irambwira igihe wahereye usambana nabo wabyaye uzi niyo baba ahubwo ubu ngubu buriya bibiliya iravuga ngo numenye ukuri ukuri kuzakubatura uzasanga abantu bari mu ntambara zidafite urwunguko barwana ne sinarongora umukobwa utarize kandi nawe ntiyize sinarongora umukene kandi nawe ni umukene sinakora ibi kandi abantu niko abantu bameze ariko imana ni imana noneho numva ni ukuri ndagaruka ndamubwira ukuntu nsinzwe mbwira ukuntu imana imbwiye arandeye baraseka we yari yamaze kwemera ndamubwira none se dukora umushinga se ni ese ni wowe narekoze wowe urabona unkunze ati nanjye nyine turabona ati ngewe atangira gucisha hirya ati ngewe turabona ati abagabo barebare ati uri muremure cyane urakabije ni sibyo se nabwiraga imana ni nanjye ndabona uri mugufi cyane ntikuzabakobwa abagore nzajya gukura epfira mu kabane njye n'ubundi mpa nshaka umuntu twenda kureshya nuteye gutya ntigutya ariko reka nkubwize ukuri ko imana ni umwigisha nzakwigisha nkugira inama ijisho ryanjye rikugumeho nkwereka inzira unyuramo amaso y'imana ni umuriro bibiri avuga ngo amaso ye ni ibirimo iby'umuriro imana iyo irebye imirimo idakwiriye irashya imana ifite imbaraga ni umwigisha igufatisha ikaramu ukayifata neza kuko ifite imbaraga zo kudukomeza noneho ndangije ndamubwira ikindi arambwira ati ikindi ati mbona uri umukene mbona uri na mutoya uri umwana ati ubu nijye nishakiraga umugabo ukuze tungana cyangwa unduta okay noneho rero numva nkugira inama nziza y'umwuka ntumenyereye gusenga wiyiriza ubusa ntijya wabonye kwiyiriza ubusa kwimura imisozi nabonye gukubita abadayimoni niba wavangiwe nkaba navangiwe birashoboka kuko igihe turimo turi muri zigizage nyinshi turi mu gikombe cye kuko twari dufite inzara aho hantu twari tuhafite iyi nzara nawe umva kugira ngo dutegereze kugeza igihe imana izakorera ku mutima w'umuntu akatuzanira yatuzanira ibihiye yazana ibibisi yaza mva byari bigoye aho hantu hari raporo yaho yari inkazi noneho nifata iminsi itatu tuzagaruka imana ivuganye natwe ndabizi iguha umugabo ushaka impa umugore ushaka cyangwa njye nishaka imureke erekera ikusi nerekera ikasikazi tugende dusenga imana aragenda nanjye ndagenda hanyuma arangije ngo agezeyo imana iramuvugisha nanjye aho nagiye iramvugisha yambwiye iki ngewe yarambwiye ngo genda ayo masengesho uko yihorere genda wirire winywere nduwiteka iyo ndavuze sinivuguruza kandi ntimwavangiwe naragarutse nsanga umukobwa yageze aho ngaho we yumva imana yumvaga imana vuba cyane kandi n'uyu munsi ageze aho ngaho ni ko bangutse ati nawe ariko ntutinze none se ntimbwira nikubwiye ngo iki irambwiye ngo izakwereka ko nize izakubwira uwo ndi we ubwo nawe nyine yarakumbwiye njye irambwiye ngo ntago yivuguruza iyo ivuze iba yavuze ntago twavangiwe noneho rero emera ntari kubundi numva mfashe umwanzuro buriya ubuzima budafata umwanzuro ntacyo bumaze igihe ufata umwanzuro kandi unawuhagarareho n'abantu babwira impamvu z'ibyiringiro byawe ndavuga ni noneho ubu ngubu dukorana mu biganza ntakira umbere fiyanse none aha ngaha unyemere reka ayo matiku iby'ubuto iby'ubukuru iby'ubugufi iby'uburebure iby'ubukene n'ubukire ibyo ni iby'abantu ariko imana ifite ibyayo twumvira imana ati aha ntoke ariko ahita ambwira igitekerezo nawe afite ku mutima ati duhita dutandukana iyi nzu ntitwayibanamo n'ubundi ntibinemewe nta n'imbuto zirimo kugaragarira abantu wibuke ko hari igihe ushobora kuba mu gihe ugaragara nk'aho udafite imbuto imbere y'abantu kuko abantu bareba ibigukikije ariko imana yireba mu mutima imana ifite imbaraga kuko ndibaza ni igihe ki
abantu bigeze bashimira Eliya buri ari Sarafati ari kumwe n'umupfakazi ko n'umupfakazi ubwe yamugaye kugeza igihe Imana imwiciye umwana kuri umupfakazi yaravuze ati nibyo koko warasenze Imana ikora igitangaza ifu ntiyabura mu kibo yenda amavuta ntiyabura mu mperezo ariko ni gute umugabo abana n'umuko n'umugore ni gute umusore cyangwa se umugabana n'umupfakazi buriya birashoboka kugeza igihe Imana yishe umwana wa mupfakazi aravuga ati wazanywe n'Imana kwibutsa ibyaha bijyanye none Imana yiciye umwana Eliya ngo aramusengera arazuka amaze gusuka amusubiza nyina Bibiliya iravuga ngo amumusubije yaravuze ngo noneho ngiye namenya ko uri umuntu w'Imana by'ukuri n'amagambo y'Imana uvuga ko ari ukuri urumva ko hari ibintu atemeraga nyine bitewe n'ibyo ngibyo byo kubana noneho abantu nyuma baravugaga bati uriya muhungu bana n'umukobwa niba batarasambanye barishinye byarabirangije byararangiye ko ntibishoboka nta nisano bafitanye twarabimenye bamwe bakajya bagira ngo ayo iyo nzu niye naramwinjiye nyimuciye abandi bakavuga bati seye impaka zari nyinshi aho muri karitsiye n'abapagani baradutukaga twavugaga imana abantu badutuka kandi n'ibimenyetso barebaga bo barebaga kuba mbana n'umukobwa mu nzu hanyuma byari bikomendagira nkubwira ngo iryo shuri ntago ryanyoroheye mu mashuri imana yagiye incishamo noneho umukobwa atigira vuba ushaka inzu wimukiramo dutandukane ndabye gushaka inzu ndabase ndayishaka ko naheruka n'amafaranga nibagiye no uretse kubona abandi bayabara gusa cyo giye nari ndi muri korari korari y'iwacu inkuru korari nari nyimazemo igihe ntata ntabaje umusanzu umushomeri yatangaga numva ari 300 inote 3 z'ijana nari ntarayatanga nari mwere mazemo nk'amezi 6 ntashobora kugura uniform meze nta nu kuvuga ngo nari mfite nari mfite intambara hirya no hino ariko uwiteka n'intwari mu ntambara afite ububasha bukomeye uwiteka arahambaye noneho nabaze ko nabuze n'amafaranga nabuze n'umusanzu wa korari ni gute nabona amafaranga yo gukodesha inzu Kigali arambwira ati none ubwo urumva turi bubane ko numva nta kwizera ufite ati urumva uzaba umugabo nanjye nyine meta niminjira magafu nyine nabonye nzaba we mu izina rya Yesu mpita nsohoka njya gushaka inzu nashatse inzu ndayibona iri vide nyirambikaho ikiganza ni mu izina rya Yesu wanze we ndagufashe ndayifashe se ndayishyuye ndagaruka mbwira umukobwa nishere nimbonye inzu ntingwino dusenga Imana nkayereka ko rwose izi ibintu kandi ishoboye nkayibwira ni Imana mayero nayawe amapaundi nayawe nti uri Imana ifite ufite ubutunzi uyipfumbatuye igipfunsi cyawe gusa ndabizi biri mu nyanja birahaga nti widuhishe mu maso hawe kugira ngo tudahinde umushyitsi nti twereke imbabazi Imana duha amafaranga nimuke mva ahangaha kandi Imana ishaka kunyigisha Imana iratwihorera tutegereza kwiza n'amafaranga turaheba tubiye gusura yanzu usanga abafite amafaranga barayishyuye umukobwa arambwira ati wicogora agenda ushaka indi ndayishaka nayo barayishyura ati sigenda wicogora komeza utitirize umere nka wa mupfakazi njya gutitiriza shaka indi ya gatatu ngarutse naye ngiye kwira washize iminsi nsanga barayifashe dusaba Imana amafaranga yaranze kuduha amafaranga ndagaruka ngaruka narakaye ngaruka nirakariye numva narakariye Imana numva narakariye abantu n'inzira nayirakariye tabane njarakaraka nige ikwanza nige ibintu by'imiruho nige ndayirambiwe ese buku kimana turushya n'ubushobozi ifite n'imbaraga ifite n'ubutunzi ifite abantu benshi uzasanga bivovotera Imana bamwe nge numva bavanga ngo wayinyerekana yibaza ibibazo ngo ubaye Imana ngo nge ubaye umuntu ngo ngewe ngo nkaba Imana ngo sinagutinza ha ngo nagusubiza Imana ntiyaba wowe nawe ntiwaba Imana Imana ni Imana Imana ishobora byose ariko muri ibyo byose ikora ibyo ishatse nta wiyigandira nta n'uyibaza ngo uragira ibiki wowe uri ikibumbano Imana ni umubumbye ntiwayibaza ngo ikora uko ishatse Imana ni Imana hahirwa umuntu wumvira Imana noneho ndangije cyangwa umukobwa araho ndabanumva rero nge ntuzongere kundushya mfite inkovu za Kristo ku mubiri wanje aha si wanyu nanjye si wacu umubyeyi mwiza Imana yarayumviye akubwira ko uzajya urara mu cyumba nkarara muri salo singuheheta sinafite gahunda yo guheheta ndashaka kujya mu ijuru ukinguye umuryango uri hagati ya salo n'iki cyumba uzajya uca mu idirishya cyangwa uca umuryango ahandi ushaka iyi salo ni yanjye n'umugabane wanjye ntihongere kundushya byo kuvuga ngo abantu ngo bazajya batubona gute ni uko abantu bakubona n'ubundi abantu bateze kuzakubona neza Imana nikubona neza birahagije niba gutukika kwishimira birahagije Ati mwitorero baradutenga niba dutenga Imana ijuru ritadutenze ibyo birahagije. Ati ko numva ukomeye ariko
Eh ndumva Imana inkomeje ndumva Imana impagaritse ku ndumva Imana impagaritse ngiye guhagarara neme mere nk'umusozi wa Karumeli nti ntago nshaka kongera kudandabirana nti ndashaka gufata icyo Kristo yamfatiye mubwira amagambo y'Imana akomeye ndamubwira nti ndashaka kumvira Uwiteka kuko kuva kera n'ubundi narumviraga nabagiye banyobara narabumviraga barabizi ndavuga nti ngiye kumvira Imana kwa bwana ndamaramaje nese ubundi wewe wagiye kwa hatari wanyu kajya gushaka handu arambwira ngo Imana yambwiye ko nzavanga inkore gitangaza eh none se ngiye ntujanuze gwe je urimo kunsunika ugasigara wihagarariye ni ubwo rero tuzo duturane mukobwa ati ngaho Imana irambwire tumva rero inshingano nshya irambwire ati kubera kusuzugura ukaba ufite ubwibone ukaba wishyira hejuru ngambiriye kugucisha bugufi nka kugeza hasi ku mukungugu nkazaguhagurutse ariko nakwicaje ni irambwira ati niwe uzajya uteka ufure ukorope woze ibintu ukubure irambwira ati uyu wasuzuguye narakubonye kuko bireba ngo ijisho ryanjye rizakuguma amaso y'Imana arareba mu magufwa mu mitsi mu misokoro mu nyama no mu maraso amaso y'Imana arareba ushobora guhisha abantu bikemera hari n'abantu bahisha abantu babona byaremeye hari ndajya mubwira ngo imbere y'Imana ntibyemeye nta reka nkubwire nta kintu wakora ngo wemeze uheze Imana ku buryo uyikinga ugira ibyo bwiza Imana kuri ko mu mutima kuko Dawidi yaravuze ngo ukunda kuri ko mu mutima ahataboneka mu kuri ko aha abantu batabona kuko niho kuri kuba noneho Imana rewonye kuri namusuzuguye nageze ubwibone ibiki nuko nyine Imana nibyo yashaka kunkuramo muri ibyo niyo ibintu byiyo ngiye byiyo noneho ndangije rero ubwo ngubwo ndavuganiye nkabyuka nkakoropa nazingaga amatora mu gitondo karanyivana muri salo bazindukiraga aho ngaho umukobwa kubera guhanura abantu bamva babyukaga saa 11 babaga bahageze nanjye nkazinduka kare mbere yabo n'ubundi najyaga kuvoma ahantu inka mu gishanga ahantu inka zanyweraga ku mafamu y'abakire nkazana nkajyana amadomoro abiri nagendaga niba turi taratangira nkagaruka niba turi yashoje hari kure noneho abaza akabasengera ubwo akamatora kanjye nagataye mu cyumba cye isaro twayitunganyije umusambi twawurambuye agasengera abantu agasenga batari ku mukobwa arahanuragira impano z'Imana batagira ijisho bati amazi yanjye uko bayamena amavuta yanjye ameneka mvuga ntiko abakobwa nawe guri birwo bamenera amazi mani n'ahantu mba nayavanye ntibagira n'ubwenge n'ahantu wadusigira magana ngahe ngo tuvome nibura tugure ni umva ni barandambiye ni njyewe n'ubundi ni rwose ndivovota Imana iti ahubwo zirankweto rukwiye kujya uzibogereza ukabatunganya byaba ngombwa n'ibirenge ukabyoza ariko reka kwivovota ariko Imana ubundi ko ndibinjyana ahantu habi ni Imana ni njyewe nsinza hizangarukiriza Bibiliya iravuga ngo igituma Imana igucisha bugufi ikemera kukugerageza icyambere ni ukugira ngo irebe ko witondera amategeko yayo icya kabiri ni ukugira ngo ku iherezo ryo kugeragezwa izabone ukuntu ikugirira neza noneho abantu benshi bashaka guhita basimbuka bagahita basimbuka ubutayu bakegerera Kanani ariko ntago byemera Imana igucisha nyine aho ngaho kugira ngo ikwigishe ndangije ubwo ngubwo tubaho ngaho Imana irambwira ite ubungiye kukwereka amashuri uyu mukobwa yize wahakanye ko atize nani njye nenze ko ari umuntu wize azaba arangije nka Vade muri Amerika ntimenye utazi ikinyarwanda nanjye nyibwira nabi mbwira Imana nabi hari abantu babwira Imana nabi kandi nta kindi kibitera nuko utayimenya nuko utamenya iyo ariyo nuko utamenya imbara yo yabwiraga Imana neza akavuga ngo nubwo wanyica napfa nkwiringiye kuko nta muntu uhakana Imana uzayibona yobu yari yageragejwe bikomeye ndumva nubwo waburimo kugeragezwa ntiwagera ha Yobu nigeze gusanga umuntu uvuga ngo meze nka Yobu ibyakubayeho ni ibiki arambwira ngo abana b'abandi bagiye ku ishuri abanjye ntibaragenda ntabayo bapfiriye rimwe ari 10 abawe ntibaragenda ariko mwagiye mureka kwegeranya wagiye uvuga ibintu natekereje abantu benshi baregeranya reka nkubwize ukuri noneho mbwira Imana ni njyewe rero ni nkubwiza ukuri ibintu mbwira rwose ndabona binaniye mbwira Imana nabi n'ubundi njyewe nibi Imana irambwira iti tuza ndatuza ariko ntuza ntatuje Imana twongerera volime y'inzara iminsi itatu turayimara tutariye iminsi ine iminsi itanu iminsi itandatu iminsi irindwi ku munsi wa munani numva ndahwereye umukobwa kintu cyanyeretse ko yize amashuri aruta ya Harvard
ndamuhamagara numva nti dada yango ni ngwina nkubwire ni sha numva nkubwire uziko ngiye gupfa nyinone hari ubutumwa bugufi nshaka kuguha unshyire mukuru wanjye uri mu kibuga hariya kuko ndabize numvishe bavuga ko abagore bashobora kwihangana kurusha abagabo ninge ngiye gupfa ndumva urupfurunye ninge irupfu narwumvishe nti narwumvishe arambwira atutangiye kuvuga iki arambwira ati haguruka tujye gusenga ibyo ko mu butumwa njyana ati ndashyira ubutumwa umuntu ati imana wapi utaragera mu bintu yakubwiye ati haguruka tujye gusenga nti tujye gusenga he ati mu bibare nti tujye gusenga mu bibare tuvuye kabeza ahantu ubwo natekereza iminsi tumaze tutagiye nzi ko yari umunsi wa munani ati bivuze iki se Mose ntiyamaraga 40 cyangwa Eliya cyangwa Yesu ati nta kintu twaba bitekereza hariko kubera kwanga gusabira imbere ya fiance nihagararagaho ariko nubwo wahisha intege nke rwose ntaga ari iminsi yose wazihisha numva biranyangiye ndahaguruka yarangiye imbere yihuse nta byinshi twatindagamo akarenga mpinguka ageze ryaranyitegereza heko ndee bukururuka nk'akanyamasyo wowe ntambara gugira nti nuko mbwiye nti noneho nsubiye nti sinkige no gusene genda uyibwira uri umugome wica yicarubozo niko wica nti abicanye babahanga nagiye mbona nti urabarenze bose ndagaruka nivumbuye nicara muri sana nti uwananiye kutugaburira ko ndivu niba hari abantu bivovose bakamenye ko kwivovota ntacyo bimaze ndi muri abo nokuri nuko turi ku gihe cy'imbabazi nyinshi z'Imana ubu turi mu gihe cy'ubuntu bwinshi cyari barivovotaga Imana umuriro ukicana muri bo mu gihe gikabica ariko nivovoteye Imana ingirira imbabazi ndashimira Imana ko Bibiliya iravanga Imana ibikira abakiranutse agakiza abagenda no murava ibabera ingabo ndagira ngo ubwirange uwiteka tubikiye imbabazi ariko sinkubwiye gutyo kugira ngo ujye mu ntege nke sinkubwiye kugira ngo wivovote ahubwo ndagira ngo nkubwire ko Imana yuzuye ibambe igira umutima w'imbabazi imbabazi z'Imana ni nyinshi cyane noneho umukobwa agaruka bukeye yari yirariye mu masengesho agaruka yuzuye amavuta nanjye nuzuye amaganya nariganyiriye ku buryo numva ngeze ku kigero cyo kubura ibindi niganyira sagara numva mbwimvuga nti uwumvisha aho uri mu ijoro nubwo utamvugisha ariko wumvisha ninge rwose ndabona nti uri mubi nti nibyo kutubwira ngo ndabakunda abana banjye nti umva nti igipindi cy'amatunda mbere nahaze igipindi nti urenze ba pisi bateri nti utere nti umva ngubwe kandi nkanarira mwabanga amarira abagabo ngo atemba ajya munda naraborogaga nkavuza induru ngewe nti uri umugome nurica nti wica nabi nti nese ntuzi ijambo riri muri Yeremiya nti si ryawe se Yeremiya yaravuze mu maganya ngo nibura n'abantu bicwa n'inkota nti y'inkota inyica ariko abicwa n'inzara nti bapfa urupfu rubi nti bapfa bibutse amagara nti bapfa agashinyaguro nti nge nkavuze induru reka nkubwira ngo Imana irigisha umukobwa aza yuzuye umwuka wera avuga ati warahombye nti mwarariye se atumva mbese atari ko Imana yawe ninda umeze nka Esawu ati kandi mbona ureba hafi twagiye ureba kure ati jyure bakure nk'ikizu ati ubunange nuzuye imbaraga ati kuri Imana yambwiye ko nziyiburura nk'ikizu ati niba uvuga ngo ngewe nashaje ati nge mfite isezerano Imana yarambwiye ngo nziyiburura mere nk'ikizu subire mu butoya nongere mpinduke mwana kenza niryo jambo yakoresheje ne numva nkubwire nayo magambo ntimaze kuyahagarega ninge ntinyene Imana ikora amagambo narayahaza aruzuye muri agenda aruzuye ntarumva amagambo aruzuye nkeneye ibikorwa ati twahuye n'umuvuga butumwa mwiza uvuye cyangwa ugu aduha ubuhamya uravuga ngo waragerageje ati wararenze yaragerageje bye ati rero iyo uhaba nti numva nkwibwirire ntigiye nakubwiye ko ngiye kuguha ubutumwa mfite ukanshyirira mukuru wanjye ukora mu kibuga mwazaza kumpamba bakamenya icyo nazize ariko nanjye nihanganye sinibye sinjye gusabiriza ningiye gupfa ndi inyangamugayo ntimfanishwe n'Imana kubera inzara aravuga ataho wakisha ati Imana ntitereka atati urababara ariko aturaraba gutabare guhembure Imana uwo munsi dukorera igitangaza yohereza umukobwa wabaga ahantu ku muntu w'umuyobozi yabaga kwa Aroni makuba wa mugabo wari umudepite araza yari umumasera nawe yari yarakijijwe yarakiriye Yesu yaruzi umwuka wera ari umupantekoti araza ati Imana irambwiye ngo mbazanira ibihiye mwari mugiye mumerewe nabi muri ndembe nze mbaramire azana ibyo kurya we byiza umukobwa yarambwiye ati humura ntabwo uri bupfe mbonye isahane y'igisorori ibisorori biteretse ahangaha mbonye imbuto na baba nese ibyo navuze cyane nubwo wanga kunjyanira ubutumwa
umushonje rotarya nzi urabona ibisorori ni nge ntaramba ntibisorori narabibonye ntibyaza nasabye imana ibisorori ntiyazana na kimwe nti noneho namanu yabuze pe none ubwo ubonye ibiryo nange nkaba mbona ibiryo twigeze gusenga amasengesho ndumva y'iminsi irindwi mu bibare tuyarangije umuyobozi aravuga ati umuntu wese icyo yabonye agenda kivuze kuko buri ya message uherewe ahangaha mu masengesho akenshi usanga atari yawe gusa twese ibiri butwungure kuko biravanga iyo muteranye wanyu bigenda bite ntimugaburirana impano nk'uko bibiri yivuga noneho umubyeyi umwe arahaguruka araza yigira cyo yihanagura aravuga ati haleluya dutamena ati hari ikintu mbonye bati ati ngiye kubona mbona ibintu by'ibikezi kezi ngo pya pya ati yereko rirarangiye abantu tweze twarumiwe twaravuze duti inzara yakugezemo yakugosoye ubuse ibikezi kezi pya pya urumva hariwe abantu nta message irimo ariko navane nabo baye nka cyap cyakoko ntiyo data we nturambabaje nti nubundi narakubonye uri ndembe kundusha nti nubwo ugendo nyihagararaho imbere ariko nti nawe warakubiswa rwose ntemera ko dupfuye tinda dudukinga inzu tuzanukirema abazumva umuntu uko wazicuruje ati ngiye nkubwiza kuri imana nyeretse kintu ati nabibonye birihuse mukanye se sinagiye kubona nkabona biraje ahita nyicuru ahita ncirira ngati wayibonye ko bije kamba nanjye nkubwire imbere yo kubirya sinjyana ibibiryo byaha mfite ngiye kubanza nature imana imbabarire gushidikanya no gukerensa ibyayo nti ariko mwana urerekwa nti shanwe nti warize koko twarabiri umuntu usaba arya nibi kubera iyo nzara twari dufite ngiye nigeze kubona abantu inzara yica bariye nabi birabica nabonye abantu ibiryo byica no gukoramo gake icyokere kikaza ugatuza ukarindira nuko umukobwa mwiza warutuzaniye ibiryo baragiye imana imuha umugisha mwita murekatete imana rwose yamukoresheje ibintu by'ubutwari hanyuma tubaho ngaho nyine mbona ko yize mbona kukwiga nta kuntu ukundusha imbaraga z'imana ibyiringiro bibiri iravuga ngo hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga yari afite imbaraga z'imana nyinshi yandushaga amahirwe menshi noneho nanjye ndavuga ntuhereye none sinzongera kwiganyira mbonye ko imana izana n'ibihiye bikaza numva ngiye kwiminjiramo agafu nanone ngiye kwambara imbaraga bukeye irongera dusubiza ku nzara umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu wa gatandatu wa karindwi wa munani ndavuga nti mu munani nabonye imana ihita yongeraho undi munsi wa cyenda yohereza umupfakazi azana inusu y'umuceri ninjye watekaga ubyibuke ninjye wakoropaga ninjye wakuburaga ubwo urumva naro kandi aho ngaho mbana na fiyanse kuko abantu benshi babonaga ndimo gukura batari kuko ari agakobwa karozuye akagazura ati mani kandi iyo wumva bahanisha ngo barasenga bati baragatsindwa n'imana bariya ni ababayari baradutukaga mu nzira mu muhanda naba mfite bibiliya bati zaguhira mu ntoki imana izagutwika ibyanditseho bizakota reka nkubwize ukuri hari igihe abantu babona uri mu kigeragezo gikomeye ariko reka nkubwire wihangane kuko hari rw'umuntu wihangana iyo umaze kwihangana wambika kwihangana habamo impano bita ikamba harimo ikintu gikomeye kwihangana utihangana ntushobora kugera ahantu heza ibintu byose byiza ubibona kubera ko wihanganye umuntu unanirwa kwihangana ibyo ntabwo biba byiza noneho ndangije mbona umubyeyi yazanye inusu y'umuceri mbona azanye amafaranga inote eshatu z'ijana zihereje wa mukobwa nta n'ikintu cyancagaho ngewe icyo gihe kubera ukuntu nari ndimo kwiga cyane nta urabizi ko uyu munyeshuri agira icyo abona biba bigoye bagahereza wa mukobwa ngo niyo imana ibatumyeho agahita ampereza amafaranga ya 300 njya guhaha mu isoko Kabeza hamwe nacurije amakara agahomba ndangije ngezeyo nkora umubare mu mafaranga kuko kubera inzara nabonaga byose mbishaka yisho buryo umuntu utoranya ni umuntu wazi bibiri iravuga ngo ndihaze ikandagira no mu buki ndihaze ikandagira mu buki rwose ariko ngo ishonje n'ikirura cyose yumva kiryohereye noneho ndangije nareba dodo nkabona ndazishaka nkabona namenetse amaso sinkireba nabona injanga nkibuka ko zikiza bwake nkumva ko nyirwaye byanze bikunze nabona ubunyobwa nkibuka ukuntu bukora isosi igakomera nabona inyanya nkumva sinazi byose mu isoko nawe urabizi ukuntu biba bipanze neza ndavuga nti aba bapagane batanakorera imana ntubirirwa barya birira bari mu munyenga nitwe twarababaye twapfiriye hiryiriya imana yatwiciye yaradukanze yaratugerageje yewe data yaradukomerekeje ariko ubu ntibabizi yarabateye bashoye imizi ntedore ukuntu babyibushye we nireba ukuntu numagaye we mbajya uruhande nari mfite imbaraga naravugaga tuvugana ugacogora njya kuba ubunyobwa ni ubunyobwa bwawe ko ndabumeze nk'ubuvanze n'agahunga
ne kane muzadutera munda umucuruza hitara akara ahita avuga ati nge si ni wowe wa mbere ati bufate ahita adaharanda hiraranda hirarampereza ati genda nusanga buvanze na gahunga ntuzagaruke kongurira turakoze nubundi se nzinzagaruka ryari arampereza ndabiko ngera ku winyanya nti ntaka ibi bimene mu mwamenye mpa mujyanga abantu babigure atahata ahubwo akira ngo hera ubuntu ndakira ngeze ku winjanga nterere ni mbega injanga zivanze n'amabuyese nuko kugira ngo bipime byinshi nushyira ku munzane arambwira ati niki ntanzania zimera ngaho katura ndakatuza kugeza ijya mpereye ubuntu dodo nazigezeho ni ntize imboga se n'inkwi zo gucana imbabura niko ndabazumye ntuziteye amazi kangahe ati nyine abakiriya barabuze ngaho katura vuba vuba narakatuje mpaka azimpera makeya njya mu makarangura incenga ndagenda negurira irobo y'isukari ndapfundikanya muri ibyo byose tuninywera mukaru hanyuma ngiye guteka biravuga ngo uko wagenje nawe ni kuzagenzwa icyo umuntu abiba n'icyo asarura yakobo yariganyije kabiri ariko yariganyijwe inshuro nyinshi noneho ndagenda ndateka vuba vuba amakara yari incenga nkubita kumbabura ndiyeranja nshaka n'inkwi nshisha munsi muri ka kenge k'imbabura nkajya mu minota mike gusa nari mbihishije uwo munsi ntago zibagirwa ukuntu nakubiswe hasi nahuye n'umwanzi ankubita ni umugeri none satana nkubita hasi kabisa Paul yaravuze ngo dukubitwa hasi ariko ntidutsindwa rwose ariko uwo munsi nakubiswe hasi numva ndigaye ndavuga neza nawe uyu munsi ni munsi neza nabi ngiye kubizana twari dufite igisahane cy'umunzane twariragaho aho ngaho cy'umubyeyi yajyaga akoresha gicuruza aho ngo wari waradusigiye iyo nzu nicyo twaterekagaho ngaho ku ngoma yabyaye twavuzaga tukicara ku musambi tugafata tukirira ngiye kuzana igisahane cy'umunzane sohotse mbona abagore bane baje kudusura baturutse haruguru yacu ku kantu k'agasozi kari gahari gatoya ndabamenya nsohokanye igisahane ngiye kuzana ibiryo niba hari umunsi wangoye n'uwo munsi kamere ni mbi bambaza ni buriya beguye imitwe baraje rero umunsi wa mbere ntibaje uwa kabiri ntibaje uwa gatatu ntibaje uyu munsi wa cyenda zisa barabibariye neza bihiye baraje shanti ni mbi ba hari ijambo rifasha abanyantege nke rivuga ngo nubura ubwenge imana izakureka iryo jambo n'utazi icyo risobanuye usanga rivuga ngo imana yaravuze ngo nubura ubwenge uzakureka ese ubwenge ni iki yakobo yaravuze ngo hari ubwenge bw'uburyo butatu hari ubwenge bw'abantu ubwo burakora imana irabwemera hari n'ubwo inyamaswa abantu nabwo burahari bukorera mu bantu hari n'ubwo abadayimoni hari n'ubwenge bw'imana buboneye ariko aravuga ngo ninde w'umuhanga kandi w'umunyabwenge niyerekanisha imirimo ye ubwenge kuko ubwenge bwerekanwa n'imirimo nta kindi gipimo cy'ubwenge ni imirimo ukora ibyo uvuga ibyo ukora bigaragaza uwuriwe noneho ndangije ndavuga ni rero simbibaha abagore simpagaze ngo mbasuhuze ndabarakariye tutavuganye numva barangushije bambere igisitaza njya mu gikoni ariko satani nawe ntabakureye abantu nk'abo ngabo nyine baba bari hafi bibiri iravuga ngo azerera nk'intare yivuga ishaka kuyiconcomera satani baranyegereye nimvuga satani cyane ningenda mwibandaho umenye ko nta satani yaruta kamere muntu ni irakomeye ku buryo bibiri bavuga ibyaha byitugaho tugira ku rugi rw'umutima wawe ukwiriye kubitegeka niko imana yabwiye gahini kandi nukora ibyiza nawe uzemerwa no kamere ibirambwiye ati ha uriya mukobwa uzi ukuntu yigize umukiranutsi uzi ukuntu yiyemera buriya mukanya agiye kuvuga ngo tubize imana irebe bashyitse dore baje bihiye ntibyanze bikunze arabivuga numva ari bubivuge tu ndavuga ni ngiye kugabanyamo kabiri ntamuhenze nibyo umugabane wanjye uwe nawe ubura azajya akajya kuwaya azamere nka bamwana w'iki nawe ubura akawaya nyine ubwo azamere nka bamwana n'akazi ke biramura nawe urubwenge agende abibasangiye reka nirire bikinashyushye se ngiye kurindira ko bihora ntiburiya bagiye guhanura barondore bihane batire bajye muri basengerane batange ibyifuzo ntabagore ndabizi baranarondogora ntibazi kurasa ku ntego numva ndihumurije ngiye kubyarura imana irambwira ngo atansiyo nakubwiye ko ngiye kukwigisha jya wiga neza ntukaba umuswa mu byo wiga irambwira ngo ibyo bintu wabikora irambwira ngo bireke wibikora irabimbuza ndangije n'abana ko wamugana nanjye nangiye kwisebya kandi kwa fiance ntiyari kuvuga ko nzamurira mu nzu numva imana ingiriye neza biravuga ngo nzakugira inama imana ni umujyanama yesaya niko yahanuye imana ni umujyanama kandi kugira inama nziza kuko hari igihe ugira inshuti mbi ariko twe dufite yesu si yaravuze ngo si nkibita bagaragara ahubwo muri inshuti niyo mpamvu tugira inama nziza noneho ndangije ikintu nakoze gikomeye aho ngaho nigiriye inama yo gusenga kuko nta handi dutabarirwa twebwe
dutabarirwa mu gusenga amasengesho ni intwari ikomeye gusenga ni ikintu gikomeye bibiri iravuga ngo n'umwana muto n'umurimbyo bivuze n'umwana muto uzi gusenga ntazagira ubwoba azafashwa no gusenga kandi nitwibagirwe ko tujya hose imana yumva amasengesho yacu ngo agera kurageje ndavuga nti ndeka senga imana abane ko nta namero utakombaza gusengera bari abagore turi imana y'imbaraga iteye ubwoba itanga n'ubwenge bari abagore niyo yayo batinze nawe urabibona nk'Imana bahubwenge batahe mu izina rya Yesu bagende dore gihe bayicariye hariya nti dore ubu bataye imirimo barabafunguriye twe baradukingira nyinyine turi mu butayu nti tubiba nti dusarura nti turaho gusa tuba turindira Imana ariko bahubwenge bagende batazashwana n'abagabo kubera ku mavuta hano hari amavuta ndabizi waduhaye amavuta ariko watwemye amafaranga nti ariko bahubwenge bo bagiye gukora nyine bacuruze nti bagende nyisenga iryo sengesho ndagira ngo ngo Imana ntisuzugura gusenga bibira ngo yita ku gusenga n'udafite shinge na rugeri yasenze Imana irumva noneho ndangije gusenga rya sengesho nsezerera aba bagore ahubwo rya sengesho ryakoreye kuri wa mundi wanje ahitaza yihuta arambwira ati ubu ntibyahoreze mwoka byaramwe bidahora se si wowe bitumye bihore nitorongera tubishyushye ntimbabura ntirashiraho ubushyuhe ariko se nkwibwirire niko mbona afite ubwenge ukabutabugira kandi Imana yarambwiye ko wize ni buriya ni wize iki niko nkubwire cyukira gahunda yihusa haturi Kigali igihe n'amafaranga nuko ubona Imana yagufungiranye ariko nkubwire gyusenga uhugure ucyahe uteshe ufite kwihangana ariko no kugira intego mu buzima nti koko sinakorongora udafite ubwenge rwose najya ngwira ikintu nteye sezera bare abagore bagende harambwiye ati nyine bagiye kugenda ariko se bagende tutabaza Imana yatugire neza dore kugwa gukomeye ubusuje gutwara ibi biryo satana arambwira ati nguhugura wanga ngwirira ibyawe ngurumvira ati kandi bizagukora kumvira kwawe ndangije numva ndaguye none reka nkubwize ukuri mute ndamwinginga umukobwa ni bari abantu barakinguriwe nta utaryane n'abakire kana kuramuzi bavuga mu mazina ubababoye ni baba n'abayaya babo barahaza ariko twe tumaze iyi minsi n'isi umunsi wa 9 mu byukuri iyi si saha yagiye y'umugoroba ni ubukoko ubu tutabibaha Imana yatugaya ntirega Imana nayirebaho irareba uko tumeze arambwira ngo Imana irambwiye ngo ufite ubugugu ntushaka ko tuzi Imana abashyitsi niyimbwiye ngo nze mbijyane ndabona Imana ntiyakubwira gutyo umukobwa atereka nkwereke kare bimbwiye atereka mbyarure byose mbijyane uze tubisangirire hamwe urumva wibuke ko ari fiance namubajije izina twaremeranyijwe tumaze igihe aho nta nubwo navuga ibyahabereye ngo birangire nonaha kuko n'ubuhamya burebure kuko twahamaranye imyaka ine yose twicaye aho ngaho irengaho amezi hafi nk'atandatu cyangwa umunani niba ntibeshyemo ku mezi noneho umukobwa aca bugufi arabyarura abyaruye kamere irahaguruka ndavuga ntiwabyaruye ari njye wabitetse ari njye wabihashye arambwira ati wabihashye nibyo wabitetse nibyo ariko si ibyawe ni iby'Imana ndavuga n'abantu batazi gusoma maze n'abantu batize rwose wibuke ko nagiye mu mubiri biriya bangiye turi iwacu mu mubiri turi kure y'Imana urumva ko nagize intege nke nakubiswe hasi ubyumve wumve igikuta nagonze ukuntu kingana ubyumve kandi kubera icyo akamanyo k'umutsima ibi kandi umurembyo yaravuze ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni ibyo umucunguzi ariko abantu benshi babivuga batabyumva abandi urutwa na wa wundi bivugiye ngo uncure inkamba zimvemo nawe akenshi abivuga atabizi urumva iyo ndirimbo narayiririmbaga buri ibi akenshi abantu bavuga ibintu batumva noneho ubwumva irimo kuncura irimo kunkuramo inkamba nyine nuko arangije arabyarura ndamubwira ntumva rero ibyahishwe n'iby'Imana ibyahishwe n'iby'abantu ibi biryo ni ibyahishuwe n'iby'Imana iduhaye tugomba kubijera uburyo numva twabijeramo ntitwabihabari abantu kuko turi batandatu twese hamwe iyi nusu y'umuceri urabona iri butumarira iki n'izi mboga ntizinatetse n'abo ahubwo baratugaye utagira ngo baragushima ngo uri umuntu uze kwiyemera ndabizi ntariko ntibarakugaye ati ni akazi kabo bangaye Imana ishima arabyarura byose muhagaze hejuru nifashe nka teremusi ntinge urabijyanye ati ndabijyanye ntigenda ubirye wenyine nabari abagore bawe nti ntabyo nkurikiye nanga gasuzuguro mwene bucyana yandi siriro nicyo kintu nti nanga gasuzuguro daimon arambwira ati wari n'umusirikare ajye wihagararaho nti ngiye kwihagararaho numagare nti nishaka ngurumane nti simbikurikiye nti bagende n'abagore nabo batesha umutwe n'ubu baje kwirwa bagumitse hano banze kugenda ndasakuza ndivovota none ntongera ndivovota hashize akanya ubwenge buraza ndavuga ntiriko ko Imana yishaka kandi mu ntambara yereko ko Imana itajya ikina abantu benshi bazi ko Imana ikina ndagira ngo Imana si umuntu noneho
ntekereza gutera ubwoba kw'Imana, gukomera kw'Imana, kwera kw'Imana. Ntekereza kw'Imana atari umuntu. Imana numva se mubyara wanjye tugomba gukina. Kandi nabo mukina nezere ko haraho mugarukira, haraho mutarenga. Noneho ndavuga nireka mbikurikirira itanyica nka zamfanzizi ibiri ndabikurikira sanga baricayeho ko ari batanu niba arabirya. Ariko ngenda barakariye bikaze. Ikosa rikomeye. Nongiye gukorera imbere yabo. Niyo waneshejwe waneshejwe. Iyo wakubiswe wakujya wemera intege nke zawe. Ubwo mbagezemo ninjye wagombaga kubasuhuza. Nababonye kare nabo twabonanye sinabasuhuje. Nagiye nk'uwivumbuye ndagarutse none ingarukanye ubwabukana bw'uburakare mfite. Ya ba mbicaye iruhande batego bati kana bampamagara mu izina batalexi nti bati yesa shimwe nti barize wari uri hehe nti hari ibyo narindimo urumva ibintu narindimo Imana yabwiremeye ngo nukuri bishimwe mu bigaho uzaba nk'akanwa kanye hari ibintu narindimo nka bimwe Sawuli yari arimo Sawuli yakundaga ibintu ku buryo yapfuye azize n'ibintu ngo Imana imubwiye kurimbura abamarekira arokora inyamibwa n'abasore ngo nagaje umwami wabo ngo aramuzana ngo ibidafite umumaro byose arabyica ndagira ngo ubwire ngo utsinde kamere yawe utsinde umwanzi utsinde kamere utsinde uneshe kuko ingorano zifitwe n'abanesha gusa uneshe noneho bati dusenge turiye ku mutima nkavane kandi bagiye kurya barokore niba hari abantu banteye ubwoba muri isi n'abantu buzuye imbaraga z'Imana umuntu wuzuye imbaraga z'Imana abakoze muri matiyeri y'umuriro Imana yaravuze muri Zaburi ijana na kane umurongo wa kane aravuga ngo ibyo abamarayika bayo yarabivuze abagaragu bayo ni imiriro igurumana ariko abagaragu abamarayika bo ni imiyaga abagaragu abantu buzuye imbaraga z'Imana baba bafite umuriro muri bo nuvuga ngo uwo muntu yasanze uburaya arakubwira ati hangane nanjye naburaye kabiri Imana irangaburira yasanze watinze kubona urubyaro arakubwira ati Aburahamu reka nkubwire ngo abantu b'Imana bafite ibyiringiro byo muri ubu bugingo no mu buzaza abantu b'Imana bafite imbaraga kandi izi mbaraga ni z'Imana ishaka kugomeza kudusukamo ndagira ngo nkwifurize imbaraga z'Imana nyinshi kandi nawe ugire icyifuzo cyiza cyo kwemerera Imana kugira ngo wakire iby'Imana iguha ukomere noneho narasenga basenze umugore umwe bahishuriwe n'Imana aravuga ati mwe muretse hari ikintu Imana imbwiye arambwira ati niko Alexis ntikarame ibi biryo kuba bitanze ukabigumana nti byose Mariya yarabyaruye yarabizanye byose bimaze mu isafuri ato Imana ireba mu mutima ntiwigeze ubitangura cyabifite ndavuga nti yewe ndaceceka abumva bose utagira ngo barihana buryo ndavuga nti ibi byago bizaniwe na Mariya iyo atarura ibi biryo n'ubundi ntibazanywe no kurya ntibundi se bagiye bahagira iwabo ko ariko Paulo yavuze mu mutima Paulo yaravuze ngo ushaka guhagagiwe ntabwo batangiye kunyiyenzaho sinzi ikintu baba banshakaho nticyane abagore bo rwose ntibaranzonze muri iyi nzira nuko twakozemo nyine barokuru urabaza ukuntu ari abanyembabazi baravuga bati Imana ikweze gutunganye bati wihangane bati ntitubura kubirya nubwo bizanye nabi barabiriye twese twakozemo barangije barasezera baragenda bagenda njyewe nsigara mu mubabaro umukobwa avuye kubaherekeza nimubwire nimunishakira amavuta ukayamena ntuhorungusha nti kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ntukazane ibisitaza nti ubizana zabonekano ati si bwo bikuzana kugushwa n'imigambi ya turagushwa na kamere uragushwa n'ubugugu urima n'iby'Imana yatanze ati si uzi ko Imana izaza kubarana natwe mu kugato no kukanini ne ariko ntuzi ko aribyo ntuzi ko navangiwe ntuzi ko narindagiye ntimana imbabarire ubusambo imbabarire ubugugu ntimana imbabarire rwose ntimana nkize intege nkeya ndihana aransengera dukomeza urugendo ubwo ndimo kuvuga intege nke zanjye nawe yavuga ize umuntu wese agira uruhande rw'imbaraga n'urw'intege nkeya ariko reka nkubwire Imana irashaka ko twuzura imbaraga kugeza igihe tuneshereje kuko Paul yaravuze ngo ngerageza gukora ibyiza ibi bikantanga imbere ariko yashoje urugendo avuga ngo noneho mugere ikirenge mu cyanjye mwabakora intumwe nk'uko nanjye nakigeze mu cya Kristo urumva ko Paul yarageze ku rwego avuga ngo ibyasigaye byuzuriye muri njyewe haleluya ibyasigaye byuzuriye muri nuba ngo Paul yagize imibabaro nuba ngo Paul Imana yamwuzurijemo imbaraga zayo ku buryo yakoze umurimo ukomeye cyane namwe murabizi abantu basoma amakuru ya Paul muzika ari meza noneho ndavuga ndashaka ubwinshi bw'imbaraga z'Imana ndashaka amavuta adafatwa n'ibihe umugore arambwira ati niyo ukeneye kabisa
ubwo yarakira umukobwa nyine ariko turi muri fiancée urumva twabanye aho ngaho muri ubwo buryo natangiye nkubwira aravuga tukeneye imbaraga mpita mpakorera ikigisho kivuga gutunga amavuta adafatwa n'ibihe gutunga amavuta ikigeragezo kidashobora amavuta saduraka buryo yarafite saduraka na meshaka na bedenego ni ukuvuga ngo yarengaga ku itanura ry'umuriro bakavuga bati basha kudukiza ariko nahitadukiza amavuta Daniel yarafite yaravugaga ngo abazi imana yabo bazakomera nubwo baba ari baburone nubwo ngo ikimbaraga z'imana zimara zidukomereza mu byago ntago imana yanga ko duca mu byago ah tubinyuramo ntiyanga ko duca mu makuba tuyacamo ariko ikiza dukomerera muri ibyo bintu tukanyura abandi baguye kandi tukahanyura dufite ubugingo buzima butaguye mu gikombe baka noneho ubwo ngubwo ndavuga nti mbonye icyo nari nkenye rero urumva imana yabaga intungira urutoki ahari intege nke kugira ngo nyisabe imbaraga izuzuze saba imana rero imbaraga urumva ko twari tugeze ku rwego rwo kugera ku minsi 9 tutarya ariko none ndavuga nti none tujye dusenga iminsi 7 duhere kwa mbere dufunze inzu dusohokemo kwa mbere duhagaze neza turasenga tugira imbaraga z'imana nyinshi turagenda tugwiza imbaraga byaje kurangira korari y'inyirukanye kuko baravuze ze ariko kunyirukano tagira ngo ni intege nke za korari ushobora kwicira witego kuvuga kuti korari ntikiza a yarakizwaga wibuke ko nakubwiye ubuhamya ko imana yari injyanye mu ishuri yari imvanye mu gisirikare cyo mwisigiye kunyigisha igisirikare cyayo nicyo mwijuru igisirikare cyo mu rujyo bw'umwuka niyo mpamva Paul avuga ngo turabasirikare na wa umusirikare ngo yishyire mu by'ubugingo abakinejeje uwamwandikiye igisirikare kandi kindi nta wa umusirikare ngo yitunge kandi kindi yaravuze ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu ntiturwana mu buryo bw'abantu kuko intwaro z'intambara yacu siza abantu abasirikare bagira intwaro zo mu buryo bw'abantu imbunda ibyuma grenade iki uniformu zabo zikagaragara ko zitandukanye n'imyambaro y'abasivili ariko bakarwana mu buryo bw'iki mu buryo bw'abantu ariko twebwe ntago turwana mu buryo bw'abantu turwanisha kwizera kwihangana kwirinda turwanisha kwicisha bugufi turwanisha intwaro z'umwuka nyine nk'uko Bibiliya ivuga mu Befeso mu gice cyawo cya gatandatu hanyuma nubwo buryo nyine Imana yashaka kunyigisha hanyuma ndangije rero numva nkomejwe n'Imana korali nari nkubwiye ikintu yanyirukanye imbwira iti bumara iki korali nta musanzu wa 300 basha kubona nta nubwo zino kurira imbere ga nta nijwe ugira niyo yayo ngo nibura umuntu use turagukuraho iki ntingenda senga bati nta urusha gusenga iyo korali yasenze natwe tuba turi mu masengesho ntingenda basengera nti rwose bati wowe tuza bigeraho birangira korali nyirukanye mbwira Imana se korali kunyirukanye bati none none nigeze nkubwira kuri umuririmbyi irangira ngo nakubwiye ko nkushyize mu ishuri nagira ngo nkwigishe kugira ngo uzabone n'ibyo wigisha abaririmbyi we nturi umuririmbyi uri umuvuga butumwa ndangije ndatuza ubwo nyine urumva nayo yanyirukanye inshinja byinshi hari igihe umuntu ushyitse yadusuraga muri korari urumva abantu barenga ijana ntago haburamo umusambanyi reka reka urabize ko muri 12 Yuda yari arimo nkaswe abo umubare gwe umushitsi ati mu izina rya Yesu hano harimo umusambanyi si umwe si ati hano hari uwo tuzi uhagarariye abandi ati winjiye baranutse uba najya kubwira ngo abantu bazi Imana yabo nibo bazakomera ibyo ngo baragutuka baragutuka ngo Imana ntuka Imana ireba ngo yarampamagaye ngo ubuse ko Yesu baramututse bamucira mu maso ari Imana nta cyaha yakoze Yesu baramubambye yapfuye urupfu rubi rwo kumusaraba ndetse umusaraba w'isoni ariko ngo yabonye ibyishimo byamushyizwe imbere Imana ishimwe ibyishimo bidushyizwe imbere nibyo bituma tubona ko kubabazwa kwacu ari ukugihwaye ihwaye kubana n'Imana mu ijuru kukwambara ikamba ry'ubugingo kudapfa kubaho ingororano Imana ibikiye abizera zirakomeye kurusha imibabaro tunyuramo Pawulo nk'umuntu wuzuye imbaraga z'Imana yaravuze ngo mbese n'iki cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana ni inkota ni inzara ni ukwambara ubusa ni ukudutuka arava ngo mbonye ko ibyo bidakwiriye kugereranywa rwose n'ubwiza tuzahishurirwa tuzambara ubwiza bw'Imana uko Yesu azasa niko tuzasa ndagira ngo mbabwire ngo mumenye neza ikintu turwanira ese ubundi urwanda intambara ugamije kugera he kugera kuki abantu benshi basenga Imana bate senge izampave witi nzaba mbemeje izanyubakira inzu Kigali igezweho izahundemera ikibemeza nibyo byiza Imana ibigukoreye byaba ari byo byiza ariko nitanabikora ukomeze umenye ko ikamba ry'ubugingo ruruta ibyo byose kuko ibyo ngibyo ni yamvura ni ryazuba byose Imana ibiha ababi nabeza kandi bizi ko nubwo wizera Imana ntago ndumva umurokora senga asaba Imana indege reka icyakora benshi barabitangiye ariko reka nkubwize ukuri ndajya nkubwire ngo isi
irashirana no kwifuza kwayo. Ahubwo wifuza imbaraga z'Imana, ibyo ubona bikunyure, Imana izakugeza aho yateguye kuzagera. Ariko reka panike, reka gushyuha mu mutwe, reka kuvuza induru nk'abapagane, uturize Imana uyitegereje, wihangane, iguhe umutima unyuzwe. Iyo kubaha Imana gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe, bigira inyungu kandi nyinshi. Abantu benshi bafite akajagari mu buryo bw'imisengere, mu buryo bw'imivugire, iyo bavuga Imana iyo bayise, mbese nawe urabizi ugenda hirya no hino, cyangwa se nawe usenga, cyangwa se nawe bikuriho, kuko nawe uri umuntu nkanjye ufite intege nke. Reka dusabe Imana iduhe imbaraga. Noneho ndangije ndituriza korari kaza bati tugiye kwiyakira, turangije amasengesho bati umuntu wese atanga uko ashoboye, bati wowe duhere kuri aragize ko bazi ko nta kintu mfite. Nge nta kintu, nta mafaranga mfite. Ariko nkawe ubu n'umuntu ureshye batire ukuntu bamwe bakanuka ngo ndeshya n'inzira ijya ka gitumba. Abantu bakambeze, abantu bati nabuze ubwenge, bategwe wagiye gushaka akazi k'ubuyede k'abayede bahari muri zikorari, kandi ko basha gukiranuka, wagiye gushaka k'ubutani kukamena amabuye, wagiye gushaka k'ububoyi, batubwo wihagazeho rero ngo ari umusirikare ngo ari inkotanyi ngo uri mu gukoza, batireka nkubwire mu rugendo genda uca bugufi. Ngiye kwishakira n'ubundi akazi, Imana iti icara naguwe ninge uzaguhagurutsa. Ndicara ndabihorera nkahita nivumbura ni kandi ubu sindi bubirye, ninge nanga agasuzuguro ntisimbirya, ariko ni mu mutima Imana ikambwira ngo birye. Iyo bagusuzuguye se umugaragaro utashebuja, nkabirya nkabiriye, ariko nkabirye. Mu rusengero twaricaraga mu rusengero bakaza intebe zaba zibaye nkeya, twagize nk'abagetsi bati uri udafite icyamara y'Imana n'abantu ni mu musohore, bakaza kunsohora bampagurukije uruhande rwa fiance. Ariko reka mbabwire hano maze kumenya ko nanjye imbaraga z'Imana zanjeho, bampagurutsa bati we haguruka, bati Alex vayo haguruka, hagurukira abantu bicare, bakanjyana hanze bati rinda rotorovizere z'imodoka, dore habaye igiterane, ufashe umuzamu kurinda, umufashe gucunga. Wa mukobwa agahita babaraga bati koko baguhagurutse n'ukuntu twazindutse kare, mu rusengero bitemewe, bati wihaguruka. Ariko nkumva umwuka arambwiye ngo haguruka. Umwuka ni umwuka w'imbaraga, ni umwuka ukwemeza guca bugufi, utuma umutima wawe wemera, bemera kugeragezwa, unabyishimire. Ko biravuga ngo niba batuka babampora muzishime, ariko se icyo gihe wakwemera ko bagutuka, naba ukeka ko bagutuka urabarakarira, ari ugukeka gusa. Siko nigeze kugeza igihe abantu bamvugiye amagambo bakajya bavuga bakamvuga, naco no kubiganira ibyabo batanze, ntibura ninjye bavuga nababonye nk'abadoginga, ntimuraka nkagenda nanjye nsakuza. Reka nkubwire, iyo utarabona imbaraga z'Imana ufite ikibazo gikomeye. Ngenda bizi nubwo wakwihagararaho ukihagararaho ugashyira ubutunzi bwawe imbere ukabwira ati ntabwo bwagukiza ku munsi w'amakuba, ariko gukiranuka kudukiza n'urupfu, kandi kubw'imbaraga ze dufite no mu rupfu tuzabaho. Noneho narinda imodoka nkajya nzireba ijambo nkaryumvira mu idirishya, indirimbo nkazumvira mu idirishya, twataha umukobwa akangeza mu nzu, tukagera mu nzu tukicara. Ariko reka nkubaze, buriya baguhagurukije wemera guhaguruka? Ati njye nubwo, ariko atari kubona, ati wabaye umusirikare? Ni atariko, ati wari kenyenge kweri? Ati wari umusirikare wa feka? Ati abasirikare mwabanye baragowe? Ati ubuse wari umusirikare ki koko? Ntese kubera iki? Ati umuntu utabasha no kwihagararaho wazindutse mu rusengero ukemera guhagurutswa uri umuntu w'umugabo ureshya utyo, ukajya kuri rugurenzi retorovizere z'imodoka? Ati se baguhembye? Ntoya. Ati mbona wazanakunkubitira uruhande? Ntese uzi ufite gahunda yo kuzarwana? Hatoya. Ese ntuzi ko urugamba turwana atari urw'abantu? Atakata ati namwe barakore. Urumva atangiye kuvuga ngo nanjye ndakabya? Buriya ntabwo ukabya gukiranuka kubaho. Niba unakiranuka, wivuga ko wakabije gukiranuka, ushobora wakiranuka mu rugero rushyitse rw'igihagararo. Reka nkubwire, ariko wakabya gukiranuka gute? Wakabya gute n'uyu mubiri wambaye? Wakabya gute muri iyi si? Abantu zoma ngo urakabya gusenga, ngo ukabya kwirinda, ngo ukabya kwiyiriza ubusa, ngo ukabya kwizera. Iyo nta ukabya gukiranuka, iyo ukiranutse ukiranuka bikwiriye. Noneho nanjye menya ko natangiye kwambara imbaraga z'Imana, ubwo wa mukobwa atangiye kubona ko nabuze ubwenge, mvuga ko ubwo ahubwo ngize ubwenge bw'Imana. Noneho hanyuma ubwo dutangira kugenda, mbona dusa n'abaringaniye, Imana irambwira iti ngiye kugukorera igitangaza, ndo witeka ndagushyize ku munzane, mbona uruzuye, nagupimye, none nabonye ushyitse. Ndavuga nti Imana ushimwe. Kwa nesege nihanganira agasuzuguro n'ukuntu nakangaga, nari maze kugera ku rugero rwiza. Noneho Imana yambwira iti tegura bije, ngiye kubakorera ubukwe bwihuse. Ndeba ukuntu ubukwe, urumva niba twaramaraga iminsi 9 tutariye, nawe ibyo ubukwe ubitekereze ahantu twari turi.
hari ahantu hagoye turagenda dukora bishi dusenga tuyipfukamyeho mu cyumba cy'uwo mukobwa uwo munsi mukuru wanjye wakoraga wabaga ku kibuga cy'indege arazara azanye umuhanuzi yara umuhanuzi yaritahiye abamuzi yenda baramuzi bamwitaga Jacques hanyuma bamwitaga Bizimungu Jacques hanyuma arambwira ati ngwe nujye kuri akiri umuntu cyanjye cyaboze ubwenge cyayobye cinjiye mu kecuru hari ya hepfo waciye n'imbyaro menye batazana byara ati ngwe tugende ujye kumenyera ibye mbimenye neza aramuza nage zasanga dupfukamye kuri yabije mu cyumba twasenze cyokere cyaturenze n'imyenda yahindutse amazi barakomanga dukinga dutinda kubakingurira atahate ubuse hari ikinda tubo bari muri gahunda yawo ntago bapfa kuza dukingwe mu inza tebo ati narabivuza ati wikwirirwa guhanura nabyiboneye atumva nkubwire ati uyu uremeza ko ari umugore Imana yaguhaye arasohoka narambwira ati Imana ntiyaguha uyu muntu umeze utya ati uyu muntu wapfuye akagera ati nkubwize ukuri ati nanjye sinamwemera ndi mukuru wate kandi wabizi ko nagutanze gukizwa nakijwe muri 90 turabizi ati nkubwize ukuri ati ngiye gutanga amatangazo muri famiye ko warindagiye utazanagenda utukisha Imana arasohoka aragenda arabivuga muzehe wanjye papa biramubabaza ababyeyi banjye birabababaza inshuti zanjye zirababara umva nkubwize ukuri hahirwa uwihanganira ibimugerageza nakubwiye ngo icy'Imana dushakaho ni ukwiga tugatsinda ni ukunesha ijisho ry'Imana reka tugumaho noneho ndangije ndabihorera ariko wa muhanuzi ahanura nyine neza nk'uko Imana imutegetse aravuga ati mvuka uwiteka avuze aravuze ngo agiye kubakorera ubukwe bwihuse aravuga ati kandi umva ukuntu Imana imbwiye irambwiye ngo bavuga ko nta bwenge ugira ariko nkubona nk'umunyabwenge ati kandi bavuga kuri inkora busa ati njye mbabona nk'inkora mutima zanjye ati mu nkora ku mutima ati muri ijuru Imana itubwira amagambo meza meza yo kutwomora inguma nibikomera abantu baradukomeretse Imana ikatwomora niyo mpamvu murimbye avuze ngo nubwo turushywa n'abantu twizera Imana yacu niyizadufasha mu bitugerageza twikomereza gahunda gusengera ubukwe nagiye gutangira umushinga w'ubukwe nta kintu mfite mu bigaragara mu bifatika materiyeli noneho Imana irambwira ngo ningire vuba ariko mbere ya byose irampagurukije nsengiye diplome yo kuyikorera irambwira ite genda umbwira abantu ko wambonye umbwira abantu uko wambonye umbwira abantu ubabwira imbaraga zanjye ndagutumye nguhaye umurimo wanjye nkugabiye umurimo ariko cyane uzambwira urubyiruko uko wambonye kubera iki yanumye ku rubyiruko cyane urumva kubana n'umukobwa mu nzu uri umusore kandi suko ntari nzi gusamba n'icyari cyo urumva nawe yari yarabyaye suko atazi umugabo icyari cyo ariko gukizwa no guhindukira ukareka ibya kera n'ukuba icyaremwe gishya n'ukunesha icyaha gukizwa n'ukubatuka ku bintu byari byarakugize imbata Bibiliya niko ivuga noneho ndangije numva mission Imana impaye ko ari kuyibwira urubyiruko cyane hanyuma ubwo ngubwo irambwira itari ko haguruka ugende uhere mu gakinjiro Nyarugenge narahagurutse njye Nyarugenge nkuko Imana yambwiye ariko ubwo urumva mpagurutse mu kwizera nta kintu kindi mfite nta n'imyenda nari mfite igaragara nibura mbwira Imana ni wambabariye se ko ngiye ahantu heza hasobanutse unyoherejeyo ukampa bibiliya bibiliya yari yaranciyeho ntayo ngira ukampa itike singende n'amaguru ikindi ukampa imyenda myiza ndangije ndavana ariko se wajya gutira kanaka wumve kwa kuna abantu duteye tureshya umaze iminsi akoze ubukwe tungana nawe yarafite urubavu rutoya nkanje mugeze uruhande arambwira ati igihe wasengeye Imana ubu ngubu nta koti iraguha uje kuntira ikote kweri ariko ubwo ntiwasenganye Imana imiziro nasenze Imana ndi umukene sinagutanze gusenga sinagutanze gukizwa Imana yampaye inzu Imana yampaye umugore nakoze nkawe ubukoko yambwiye nabi birakubira numva ndaremerewe ariko ndihangana mvayo nihagazeho kubera imbaraga z'Imana nari mfite ndagaruka Imana ndigeze mu nzambwira Imana umvisha ukuntu ambwiye n'ukuntu nambaraga Imana neza n'ukuntu nambaraga neza ndi umwana wabyirukiye Nyamirambo ibintu byo kwambara ngenda abizi nabaye mu mujyi kuva mu bwana bwanjye niho na koko Imana yamwe ngo agiye gutira mbikubwiye genda Imana ingirira neza nsanga yatumye umumama
yazanye ishati, yazanye karuvati, yazanye ipantaro, yazanye inkweto, yazanye amasogisi, yazanye n'isengeri n'utwenda tw'imbere. Umva, narambaye na Bibiliya yayizanye n'ibihumbi bibiri ahita bimpereza. Igihumbi twaraye tukiriye uwo mugoroba kwa kabiri. Kwa gatatu nzindukira Nyarugenge, nagiye mfite morale, mfite amavuta, numva Imana nyine yampagurukije, yansinyiye diplome. Ndagenda nyine ngeze Nyarugenge, umudiyakoni umuntu ushinzwe kwakira abicara imbere abavugabutumwa aranyakira ati, ko ndi umeze nk'abavugabutumwa, nti ndiwe. Ati turutse nti mu bibare. Banyicaza ku ruhimbi, nasenze Imana nyishimira, numva nyumva gatanu kuri gatanu. Nturi Imana iteye ubwoba, Mana we, nturavuga bikaba wategeka bigakomera, uteye ubwoba, uri Imana y'imbaraga. Ndayishimira, ndayishimira. Umuntu umwe arambona, warunzi ubuhamya bwanjye wabubonaga, waruza amakuru ko korari yanyirukanye iwacu mu bibare, waruza amakuru, mbese yaranzi, ariko nzi inyuma nyine, imbere atanzi. Hari n'ubundi buryo abantu bareba ibyawe by'inyuma, iby'imbere se ubundi bizwi nandi uretse Uwiteka. Noneho araza aranyegera ati, ndacyaraho aracyarasa nkaho uratera waraza ugira ibiki. Arambwira ati, wicaye uruhazi, ni mu gakinjiro, ni si Imana se hanywereje. Arambwira ati, ntiwavugira Imana hanjye hari nkuzi wowe neza. Arambwira ati, wowe ati, aha ntitwabuza abavugabutumwa. Ati, niwanyu ntubwiriza n'aha ntiwabwiriza. Abwira umuntu wanyakira ati, umuntu wakirira muzi ati, yambwiye ko ari umuvugabutumwa. Ati, wahe wahe. Aravuga ati, uyu nguyu muhungu yitwa Munyaneza Alexis, abana n'umukobwa Kabeza, turaturanye, yaramwinjiye. Nuko yinjiye umukecuru waciye imbyaro utabyara, bamaze kubyara nka kabiri. Data we, se awakwisobanura, reka nkubwire, ntabwo wakwisobanura mu kigeragezo. Nubwo waba uri umuhanga mu kuvuga, iyabisobanyije burya niyibisobanura, kuko izi pfundo ryabyo aho riri. Noneho ndaceceka mbwira udiyakoni, nimbwira uwo mukozi Imana irata, ntabwo ninjiye, ni uko nyine mbana atubana n'umuko. Ati, amfata ukuboko ajya kunshakira umwanya hari hamaze kuzura, agiye kunsohora abona hampengeka, ati cara ahangaha, ati wanzerereza iwe. Ndicara mbwira Imana nti, reka kabaye twende, nikoga, ndabizi ibindi wo ndishya n'uritangaza benshi, ndabizi sinzana kuvuga ngo byemere, ndekera uko narindi biramagije, ndeka. Ndicara mbwira Imana nawe, ariko nti ngufashe unkoze isoni. Wambwiye ko utazigira unkoze isoni, ariko urazinkoza. Ni uko uri mu ijuru ndi mu isi, nawe wicaraye mu ijuru, ariko urazidukoze, urazinkojeje. Imana irambwira ngo umugaragu ntaruta shebuja, ariko se urumva nari nkozwe n'isoni. Ubundi hari isoni z'umusaraba. Umurimbyi yavuze ngo twemeye n'isoni zawo, niwe wendera ryacu, niwe utuneshereza. Ubundi hari isoni z'umusaraba. Ikintu cyose kizakubaho wubaha Imana, kitari icyaha, kitari ikintu wagizemo uruhare, ikintu kibi, ibintu bikubayeho nk'ibyo, ibyo izo si isoni, ibyo biremewe. Urabizi ko nabo baciye ibihanga bahari, abo bakuyeho impu, abo babambye, abo bacuritse, ziriya si isoni, ahubwo ni ibihamya. Noneho Joseph Yongwe niwe wayoboraga icyumba cy'amasengesho icyo gihe kwa gatatu mu gakinjiro, araza arimo gusenga. Imana iramubwira ngo, ngerije kuzana uriya mukozi wanjye bagiye kwicaza hariya, umuzane kandi umuhe ijambo, ninjye wamutumye. Joseph araza ndeba, asanga sinzwi, aturuwahe ni mu bibare. Ati se umuvugabutumwa, turi umuhanuzi. Ndavuga nterega, burya Imana yavuze ntawe utahanura, ni havuga Imana. Aravuga ati, nese ufite icyangombwa? Nti, ati mperezo. Mwereza irangamuntu nari mfite kare, namara ryo yoboraga komine Kanombe yari yarampaye kera, zarangamuntu zasimbuye neza. Noneho arambwira ati, nakwatse ikivuga butumwa? Ntago ngusabye ijambo, ariko n'ubundi niwe uje umbaza. Singusabye kuririmba, singusabye no gushima, ntikuma mushakaho iki? Ati ngwina narantwara nyicaza imbere. Yahaye umwanya umuntu wabanjije kwigisha mu iteraniro, uwa kabiri niwe nibuka ni mujyororo, uwa gatatu yarenye. Nabigishije ijambo n'igihunga n'ubwoba, n'uko kuntu kose abantu banyibajijeho mpagurukijwe ku ruhimbi. Ijambo riri muri Daniyeli 5:27 rivuga ngo tekeri, risobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara kudashyitse. Iryo jambo nararyigishije iteraniro, rirafashwa bakajya banyongera iminota. Bari bampaye 20 irashira, baranyongera indi 20, barongera baranyongera. Barafashijwe abantu, narangije kubwiriza, wa muntu aza kunsaba imbabazi ati, mbabarira. Nanjye ndeba nk'umuntu, ndi umuntu. Ati, nawe byakubaho? Ati, najyaga numva ko usambana. Ati, nubwo ntawagufasha ariko najyaga mbyumva. Okay,
kuko n'abadiyakoni b'iwacu bajyaga baza kumviriza inyuma y'idirishya ngo bumve ko dusambana. Nkumva aho umukobwa wese umwuka wera tumva uri inyuma y'idirishya uko Uwiteka avuze, aravuze ngo azagufatanya n'urusika n'ugaruka, abantu bose bakwigiraho kudatuka Imana no kuyisuzugura. Akagenda avuga ati abantu ntibasambana, ati niba banasambana bakaba bahanura, ati n'ubundi Imana nizaca amateka, guca imanza si ibyacu. Reka nkubwire ko ikigutera guca imanza ni intege nke ufite, ikigutera kurebera abantu inyuma nuko uri umuntu nyine buntu, ariko nugira imbaraga, niwe uyungura imbaraga ukabona umuntu ari mu kigeragezo Mwenedata, jya ugira umwete, jya umusengera, hanyuma Imana niyizi iby'abantu, wowe icyo usabwa ni ugusenga. Ariko uyu munsi abantu barimo kurengera, ndabibona kandi nawe ujya ubibona, ariko reka nkubwire ko ikigire cyo kimara ni ugukora icyo Imana ivuze. Noneho amakuru yahise ntanga kugera mu bibare, barahamagara bati wa muhungu wanyu avuze Imana, abadiyakoni iwacu bari bahari n'abandi bari bahari baje aho ngaho mu materaniro yo kuwa gatatu mu gakinjiro Nyarugenge, bagiye bavuga amakuru bati wa musore nyamara nubwo muvuga ko asambana bamwe na bamwe, ariko Imana afite ntago ari Imana y'abasambanyi rwose, tuzi mfite amatwi y'umwuka. Kandi Nyarugenge kuba bafashije bantumira, navuye aho ngaho banya kutunumero, abapasiteri bari baraho, abavuga butumwa bagenzi banjye, ni ukuvuga ngo bafite abayobora ibyumba, mbese umuntu wese navuye aho Imana ingiriye neza, ariko nta telefone nari mfite, nicyo kibazo nari mfite. Ariko wa mukobwa ariwe fiance wanjye we yari yarabonye agatelefone, hari umuntu ukozi w'Imana wari warakamuhaye, nkatanga akanomero ke rero njya mu bibare bantumiye, naho ngo ninze mbabwira Imana narayivuze, baravuga bati wambaye ikirezi ntamenya ko kera, baravuga bati jya wicara hano ku ruhimbo tubwire Imana, ntabwo tuzongera kujya gushaka abavuga butumwa bakure, tuguciyeho uri umuntu wuzuye Imana. Imana ibimuyeho igisuzuguriro gutyo. Ubwo ni nabwo twatangiraga guhita twinjira mu mushinga w'ubukwe. Imana ingirira neza, twarerekanywe mu rusengero, ariko tubanje kuva iwacu. Papa yari yarababaye ku buryo yigeze no kuza i Kigali gutaha ubukwe, yavuye mu ntara ashaka kunkubitira ahantu muri famiye. Twari twagiye gutaha ubukwe bwa mushiki wanjye, noneho papa abarambonye ati ndagapfusha rudasumbwa mpari rudasunikwa, ati mbonye ka kabuza, ati nimumbabarire ngiye gukubita uyu muhungu, umva ko ibyaye ikibazo kirigata, ngiye kugukubita ngo ucyure warananiranye, uri igicibwa twaraguciye udahari, noneho tuguce duteranye twese nk'umuryango. Muzata ariko mbere kugukubita ndagira ngo nkubaze ako kavuna muheto kaciye imbyaro winjiye, uri mu myita abasha no gukabakaba ngo iva ahantu iri ijya ahandi. Arambwira ati ngiye kugukubita kubera iyo mpamvu, nta kindi, numvise ko winjiye indaya, ngo ukubite tukubohe, ngo ucyure nkugaburire uri mu uboshye, kuko ntaki usebeje umuryango. Ntimuze ntimbabarira, ntago ninjiye, ndi umukozi w'Imana isumba byose, sinsambana kandi nuko ubitekereza n'abandi, ntigiye nkorera Imana. Nimubwira ikintu ugiye kumpora, ati igihe ugiye kuguhora uwo mukobwa ko nta mashuri agira, wamuciye iki uwo mukobwa ko atagira amafaranga, wamuciye iki, wumva iki gihe bijya gucika, no mu basaza byaracitse, ntaga umva ibintu birakomeye iminsi, ariko mureke twumvira Imana, dusenga Imana. Aravuga ati umukobwa wamuciye iki, nta mafaranga agira, numvise ko nta mashuri, numvise ko ari umukecuru yaciye n'imbyaro mutanabyara n'ibihamya birahare, dore muratindanye. Ati none ndashaka ngo umbwire ikintu wamuciye. Ndaceceka. Ati mbwire icyo wamuciye. Mbwira Imana ntigiye kumubwira iki mu mutima, nako ubwo nyine numva naganiraga n'Imana mu mutima, ntigiye kumubwira icyo Abayuda barusha abandi. Imana irambwira ngo Abayuda ntabazi, azi ko Abayuda ari abagome. Mubwire icyo wamuciye, mubaze icyo yaciye umugore we, nakikubwira nawe uramubwira icyo waciye iwawe. Numva iryo jambo riraremereye, amagambo y'Imana arakomeye, ni ukuri kandi ukuri niko kubatura. Mbwira muze ntimuze, reka nkubaze ikibazo kimwe, kuko nawe urambajije kandi ntunguye, kuko twari tuje gutaha ubukwe bw'umuvandimwe. None umugore wawe Mariya bamurangi wamuciye iki? Umugore wanjye yitwa Mariya na mama yitwa Mariya, bose barareshya, ubashyizeho igipimo, nta usumba undi, bose barareshya kandi bose no kwiga ntibize, na mama ntiyize ngo yize ikiburamwaka cya mbere, ubwo ni garidiyene ya mbere, urumva nawe ntiyize. Noneho nawe iwabo si abakire, nimbwira umugore wamuciye ubukire, wamuciye amashuri, wamuciye uburebure, nimbwira ndetse we n'uburanga wamuciye, nimbwira icyo wamuciye. Araceceka muzehe abura icyo ambwira. Muzehe data wacu mukuru wari uri aho ngaho, wari washyingije uwo mukobwa mutoya we,
arahagoroka ati ndagapfusha kagana ntagara wampaye inyana abahizi bataramye ati nkunda ukuntu uvuga ati ugira ingingo z'abagabo gusa ati sha ati ngwino hano ankora mu ntoki aravuga ati ndagapfusha rugondo nkunda kwirahira ati umuntu usubiza ingingo yawe nubwo bakwigabiza sinzi icyo baguhora ati ndamenya ko ari umuntu w'umugabo ndamuha rugondo nkunda kwirahira bose birabayobera abanyabwenge baraha bakomeye n'aboroheje aho ngaho namuzehe papa aratsindwa muze aravuga ati n'umunene naraguce ndagucane ntago ushobora kunca ngutsinze genda ugurisha inka ugurisha isambu uze unkorere ubukwe Kigali ntago ninjiye mazembonye agize ubwoba ntihumura neje bundi uzaze gutaha ubukwe bwanjye Imana igiye kunkorera umenye ko amaboko y'Imana niringi ari magufi ari magari atari magufi akora ibitangaza n'imirimo n'ibimenyetso muzehe dutandukaniraho bamwe bati yarasaze abandi bati nta wasaze wavuga aya magambo niba yarasaze kuki mutamutsinze bese bagenda bose batinya Imana iri muri nge kandi koko Imana yo muri twiteye ubwoba bibiri yavuga ngo natangira guteza amahanga yose y'umwisi ubwoba bazumva inkuru zawe bibatere kubabara ndagira ngo ubwire ngo Imana yacu ni Imana y'igitinyiro yabwiye Abisirayeli ngo nzohereza amavubi yanjye abagenda imbere Imana itugenda imbere ntago ari Imana y'intege nke ni Imana y'imbaraga nyinshi hahirwa umuntu itoranyije rero wemere ikimana ikubwira ugikore hanyuma muzaye mushiriye wa mukobwa yaramurebye ati ndagapfusha rudasumbwa ati mbega gakobwa keza we ati nuko kakenye ni umukeno gusa nkabonyeho ati ariko ni keza ati bavuga ko ari n'agakecuru ati ndabona atari n'agakecuru ubwo twagiye nyine njya kumwerekana iwacu Imana yari imaze iminsi dutabaye tubasha kurya tubasha kunywa tubasha kwambara neza basi twaragarutse dukora ubukwe rero Imana dukorera ubukwe ikora ibitangaza bikomeye ku rwego rwacu twari turimo kuko kubona byonyine imodoka mu bukwe bwanjye navane izi modoka se ni zavuye bikanye nabonye Imana inkorera ibitangaza umuntu akihandagaza akankorera 300,000 undatinkugura intebe nkabona agiye kungura intebe nkabona yishye 250,000 undatinge kugukoreshereza impeta ati ni impeta nziza zazabuniye undate ngwino nkugurira ko Imana inkorera ibitangaza ikoresha abantu bakoze ibimana batandukanye nta nafitanye amateka nabo tutanaziranye ahubwo bo tuziranye naratangaye bagiye bantwerera ubukwe bwarayibura bubaye ku cyumweru bakaza baje kwihana bati rwose twaguciriye urubanza ariko twasanze ufite Imana idukorera ibitangaza reka naye gutinda muri ibyo ngibyo ariko ndagira ngo nkubwire ngo ikintu Imana yanyigishije gikomeye nukunesha kandi niyo ngingo nkunda kandi niyo ngingo Bibiliya igaragaza kunesha unesha azaragwa byose unesha azarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo unesha ni uzabana na data kuko Yesu yicaye ku ifarashi unesha kandi Yesu niwe waduhamagaye kugira ngo tuneshe kuko Imana ni Imana y'imbaraga nyine niyo mpamvu itwigisha kugira ngo tuneshe twigisha kugira ngo tuve mu isi y'umwijima twinjire mu mucyo witangaza twinjire mu buntu bw'umwana wayo tugendere mu mbabazi zayo tugende tunesha hanyuma reka yenda tube dusubiki ahangaha Imana dukoreye ubukwe abantu benshi baravuga ati nubwo ibukoze ariko ntibazabyara birarangiye baturiya mukobwa ni umukecuru urongoye ntibizemera akajya ambwira ati humura Imana yambwiye ko nzabyara nziyubura nkamera nk'ikizu nzabanza kubyara umuhungu niko Imana yambwiye iryo sezerano rirahari twakoze ubukwe yashize ukwezi kwica ibimenyetso kuko abantu baravuga ati buriya bati barasanga yatahanye n'inderega batangira kutubarira munsi ku wundi babara bagasanga amezi n'icumi ko twabyeye tumaze amezi 10 bibiliya rero itwiringiza ibintu bikomeye bibiliya vanga nzakugenda imbere hataringaniye mparinganize Imana igenda iringaniza ibitaringaniye abarabyaye saminda ya mbere y'umuhungu tubaturamubyaye aravuka umukobwa na murongo yapimira 35 mbonye ibintu byaje kudutwikura mbonye udufuka tw'umuceri mbonye ibikombe bya nedo biri hariya mbonye ibitangaza Imana yakoze nabwiye daimoni yinzara ntigiye kugukubita kuko nta kindi cyakwirukana n'ukurya ngiye kurya mbyibuhe ngende mere neza nanjye ngiye gutinda kwiyiriza ubusa kabisa mbanze nkuremesheke ya Imana irambwire ati wa aho wahushije ntagare ibiryo bizakubyibushya nzakubyibushya nguhaye umubiri nkuzanye nk'uko umuntu ahundi kado ariko kuvuga ngo urashakisha ntibizemera ndavane utamira ntatamura wa yaratamitswe ntizabyibuhe ndirira ndinywera n'umukobwa atangira kugenda byubava kuri 435 agera kuri 445 450 666 8 amataya araza amabere yaragiye mbona arabyibushye umukobwa aracyaragenda arahinduka umugore mwiza ndagira ngo nkubwire ngo asigara avuga ati ariko urazira iki ko ndewe wumagara ugako ndewe nta gihinduka ntindazira amagambo navuze reka nkubwize ukuri ujye umenya kubwira Imana neza iminsi yose ujye umenya kubwira Imana nk'umwami w'abami n'umutware utwara abatware
Imana tugira neza tubyara wa kabiri tumaze imyaka irenga 10 dukoze ubukwe Imana igiye tugirira neza igiye dukorera ibitangaza incira inzira ntago yampaye akazi ku kwezi yendagahoraho ariko ngira ibiraka nkora nkabona amafaranga Imana igiye ngirira neza igende tuzamura itugejeje ahantu heza ibintu Imana yadukoreye ni ibitangaza ntitwavuga none ngo birangire yenda tuzongera dusubukurira ngaha ariko Imana niyo kwizerwa wibuka ijambo ry'Imana twasomye rivuga ngo nzakwigisha nkwereke inzira unyuramo nzakugira inama ijisho ryanjye rizakugumaho Zaburi ya 32 umurongo wa 8 Uwiteka naduhana umugisha reka dusenge Imana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi Uwiteka akomeze kubagura Uwiteka mukomeze kumwikomezaho mu mwubake wone urufatiro rutanyeganyega izindi zirasenyuka ntirusenyuka reka dusenge Imana tuyishimire by'imbaraga yakoze kuko Imana yacu ikomeje gukora iby'imbaraga nyinshi Mana y'imbaraga turagushimiye mu izina ry'umwana wawe ukunda w'ikinege waduhaye Kristo Yesu jambo ryawe ravanga bari muri wowe ntateka bazacirwaho kandi bari muri wowe bazagenda bagwiza imbaraga kubera ko uduhindukira imbaraga bene kora baravuze ngo Imana ni imbaraga zacu n'ubuhungiro bwacu n'umufasha utabura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba uravuze ngo uzatwigisha utwereke inzira tunyuramo kandi utugira inama inama zawe ni nziza kuko ziruta iz'abantu ndagushimiye kuri umujyanama mwiza ufite ubutware bwose n'ubushobozi dufashe muri byose uduhindukira imbaraga reka ubuhamya bugere ku bantu bafashwe kuko baravuze ngo kuko igituma ubasha gutabara abageragezwa nuko nawe wageragejwe kandi ukanesha uduhe kunesha nkuko wanesheje Bibiliya ivuga ngo unesha ni uzaragwa byose unesha ntacyo azatwarwa n'urupfu rwa kabiri unesha azahabwa ibuye ryera ryanditseho izina ryera kandi rishya ritazwi n'undi muntu wese keretse urihabwa unesha ni uzarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo unesha ni uzaragwa byose turagushimiye kuduha kunesha kubera ko wadukunze urukundo ruhoraho duha imbaraga z'umwuka wera duhe kwizera gukomeye duhe kwizera kunesha isi duhe kwizera kunesha umubiri duhe kwizera kunesha satani duhe imbaraga zikomeye zihindura ibintu duhe kugendana nawe kuko wagendanye nawe agenda gwiza imbaraga Eliya mwaragendanyura mugabira Elisa nuko abatubanjirije bagiye babona imbaraga z'Imana kubera kwikomeza kuri wowe ni wowe wuyerezima waravuze ngumva amagambo yawe akayakomeza azaba ari nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare amaze kuyumva imivira temba imiyagira huha byose byikubita kuri iyo nzu ntiyagwa kuko yarishinze ku rutare ariko uyumva ntayakomeze ameze nk'umupfapfa imvura yaraguye imivira temba imiyagira huha byikubita kuri iyo nzu iragwa kandi kugwa kwayo kwabaye kunini urakoze ko ari wowe twubatseho kandi ukaburi urufatiro ruhoraho rutanyeganyega mu izina rya Kristo Yesu tugusabye tukwizeye ibyo ngibyo kukubasha cyane gukora ibiruta ibyo dusaba n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zawe zirize dukoreramo izo wakoreye muri Kristo Yesu wazuye mu bapfuye umushyize hejuru ya byose mu izina rya Yesu amen